ndabasuhuje ni izina none. So uyu munsi tujye kureba ni gute ushobora kuba designer, ushobora gukora icyo bita logo mockup. So mockup urebye ni template cyangwa se ni uburyo ki upresentingamo logo yawe wakoze. Amasoft akora logo ni menshi, bonese tuzayiga bitewe n'ubusabe bwanyu. Ariko none ahangaha uyu munsi tugiye kureba uburyo nyine bakora logo, logo mockup. Hari logo nakoze njye kubiberekeraho. Nkwibutsa ko niba utarakora subscribe kuri iyi channel nabigushishikariza, kubera ko ni ingirakamaro cyane. Udatinze rero reka dutangire. Ngere nkoresha Illustrator gusa na Photoshop. So ufunga Photoshop nk'ibisanzwe, mara kuyifungura gufungura any document nk'ibisanzwe kubishaka, then kaza kuri open, openinga ntari yo mockup yawe nkuko nababwiye mockup icyo ari cyo. Ushobora gukora mockup wenda se nimubishaka, nawe nzakora tutorial y'ukuntu bakora mockup kuri ra gihoraho. Guys, ntabwo wajya ukora akantu kose ngo utangire from scratch. Urabikora nkuko savinga preset muri After Effects cyangwa se Premiere, ugasavinga preset kugira ngo bizasavinga time ya mu gihe cyo kurikira nk'icyo ngicyo. So nge nkora mockup nkayibika kugira ngo nese ubutahanza ikoreshe. Bo tuvuganye ushaka kuri gusharinga, ubikeneye kandi bimenye muri comment cyangwa se umpamagare, ni file yoroshye cyane kubona ikorereza logo mockup. This is my mockup. Nayifungura ni logo nasizemo hano gusa. Ni mockup nkoreye mockup, iyi ni logo yanjye nyine yicano na savinzemo. Ariko icyo nshaka kuvuga ni igiki, ufite ushatse creating yawe, kuko urabona hano hari layers z'ama effect. Guys, ni birebe nyine bisanga ucore akanyiri kubikora cyangwa se nyine bakoresha ibyo abandi bakoze. So ni background yari iriho. Icyo ukora no browsing your logo. So your logo handi logo mfite hano iri desktop. Ni then nayo ukaye browsinga ukayinjizamo. So your logo ni iyingiyi, nakoze muri Illustrator sinzi aho ukorera ariko kuyikora kose. So then uza kuri mockup file, intuze kuri logo ukayifungura. Wayifungura ugafata iya logo yawe png akare nashyizeho kanze ngahanagura, then warangiza ukagafata ukagashyira hehe handi hari ya logo urani gatoya control t ibyo murabizi, then ukayisayizinga uko ushaka kuri buze kungana, then after warangiza ugahidinga ya indi yo hasi mu guhidinga ugaclosinga just like this mu closing ukora save. So you save inzira urayindira ya ma effect yose apply akiyaplayinga kuri logo, then mu kuyaplayingaho ukaza kuri ya ntuzo ya logo ya mockup ubona ko ya logo ariyo ihagiye. So guys, nta mwanya bimaze, nta minota bimaze, warangiza nyine ugata kuri presentinga ku mukiriya wawe ushaka guhereza nyine ibyo mukoreye cyangwa se kapisinga kuri kampani wakoreye. So iyi ngiyi ni presentation ushaka kuyibaha iri png just removing background igasigara transparent. Muziko transparent ariyo ijya kunoza kuri any background yose ishyizeho ibi transparency. So uyisivinga uko ubushaka bitewe n'uko umukiriya babishaka, then ugasavinga nk'ibisanzwe. So guys, cyari cyo bita logo mockup. Ndagira ngo abantu ba designer bagenzi banjye, niba udesayininga jya ukora ibintu uri professional, kandi ikindi umenye byinshi. So mbashimiye kuba mwabanye nanjye, that is for today. Mbibutsa ko ubu ngiye kuzajya mbaha isomo ku wa mbere, ku wa gatatu, ku wa gatanu no ku cyumweru. Ndabategereje mubane nanjye, ngushishikaza kuri subscribe. Nzakora byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga n'ibijyanye na software. Ufite ikibazo cyangwa icyifuzo cyangwa igitekerezo wanyandikira kuri email yanjye cyangwa ukampamagara. Twakorana, ushaka kwiga nakwigisha. Guys, ndabashimiye ko mwabanye nanjye. Imana ibahe umugisha.